hano muri terimi imwe twavuga ngo iyo umwana abaye mwiza mu kinyarwanda abuwase yaba ikintaza akabuwa nyina ubikigaragara rero rwa murango abaye umugore muri uru rubanza biza ariko ibi byose tuvuga imwirengagiza ku mucamanza yafashe icyemezo cyo kwicara ngo atega amatwi umushinja cyaha uragesha abantu itegeko ryaje nyuma yuko ibyiswe ibyaha bikorwa ariko hari ikintu Dubai yavuze nkunze yavuze ngo abatuye muri ziriya nzu nibazimusubize abasubize amafaranga yabo urubanza rurangiye none umushinja cyaha ataragaragaza ububasha Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca kubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije kanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rwahoze gare ya Kaci ahorohewe uri wese kuhagera hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba Ijabo Life Center yabafungurisha mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa wanahamagara kuri 0 7 8 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye Reka tubashimire nshuti bakunzira mu mwakomeje kubana natwe mu biganiro uyu munsi nkuko twatangiye tubabwira ko turi ku rukiko rwa Gasabo turacyariyo Duheruka tubabwira ko iburanisha rigiye gukomeza ariko reka tuvuge ku kijyanye nuko iburanisha gukomeza kwaryo iki cyaburanwa gakiri yubahiriza ry'itegeko ikibazo umucamanza umwe mu bagize inteko iburanisha yabajije umushinjacyaha ntagisubize ariko urukiko rukemeza ko gikomeza cyari ingingo y'itegeko ibaza ngo itegeko ririmo guhana riri gukurikirana aba bantu nirya 2018 ibyaha bakurikiranyweho ni ibyaryari babikoze ryari nyine byabereye mu kihe gihe ikihari nuko n'umushinjacyaha mu kugaruka hano asa nkaho avuga ku byavuzwe n'abiregura mpereye kuri itegeko kugira ngo abantu bumve ibyo tugiye kuvuga ariko bumve itegeko urimo gukoreshwa itegeko none aha mu rukiko umushinjacyaha afite n'umucamanza yafashe icyemezo cyo kwicara ngo atega amatwi ni itegeko ry'umwaka w'ibihumbi 2018 ryasohotse mu igazeti ya leta itariki mu kwezi kwa cyenda yes tariki 20 20 z'ukwezi kwa cyenda umwaka w'ibihumbi 2018 aba bantu barimo kuregwa mu rukiko bararegwa ibyaha bakoze hagati ya 2013 na 2017 bivuga ngo cyabaye rero niki umucamanza kwemera kumva urubanza ruregwamo abantu hakoreshwa itegeko ryaje nyuma yuko ibyaha biba twakoresha terimo yo kuvuga ngo yashyizemo kavite kantuza karivansi itegeko rirusubiramo inyuma kugira ngo ritangire n'igihe ibyaha byabereye baze babahana uyu munsi ibyo bintu samategeko ka itegeko nshinga ko ritabireba ntabwo hano ntiturimo kuvuga iby'amategeko nshinga nani mategeko avuga turavuga ibyabereye ku rukiko reka turebe reka mvuga ku kijyanye n'umudugudu uyu mudugudu wa Dubai tubibutse uko hari urukumbuzi hari imidugudu ibiri oya katuvuga urego turajya ngo tubibutse uko uyu mudugudu waje umudugudu wagaragaye muri video y'umudamu watakaga avuga ati murebe ibintu twubakiwe bishwanyaguritse n'ibindi iki kirego kiza kamuga ngo kiza gufata ishusho ikomeye ubwo nyakubahwa perezida wa Repubulika yahuraga n'abanyamabanga nshingwabikorwa b'utugari mu gihugu hose irusororo nk'uko abantu babyibuka mu biganiro byacu narindi muri iki gikorwa abaza kuri iki kibazo mu bantu bahawe ijambo ngo bagire icyo bavuga kubera ko perezida wa Repubulika azufite ububasha kuri iriya midugudu nk'uko itegeko rya rimugaragaza ntiyigeze agira abaza meya w'akarere ka Gasabo niba koko rero hari ushobora kuvuga ngo perezida ntiyabaza meya w'akarere kandi hari minisitiri cyangwa meya w'umujyi turajya ngo tubibutse ko muri iyi nama imwe cyangwa iri huriro ryari ryabaye uyu muhuro w'abayobozi na perezida nuko hari meya w'akarere wabajijwe ikibazo ka Kicukiro kubera ko cyari mu nshingano ze yarakibajijwe ariko perezida hano ku kibazo cy'urukumbuzi cy'uyu mudugudu habazwaga minisitiri w'ibikorwa remezo nk'umuntu uhabwa raporo na Rwanda Housing ikindi turacyavuga ku by'amategeko abaca abavoka bagaragaje neza umuntu ufite ububasha mu kugenzura bishingiye ku itegeko nk'uko byanavuzwe no mu
no mwiburanishwa rya mbere no gufata icyemezo ndongera mbaho urugero igituma Rwanda Housing ariyo ishinzwe kureba izinzu z'imidugudu cyangwa aya mazuma nini ejo bundi mu nteko nshinga amategeko komisiyo y'ubukungu yatumijeho umushoramari nyiri hiri top hotel nk'umwe mu barimo kubaka indi midugudu ahandi hano ubwo uyu mugabo yitabaga ayasobanuye uko yubaka nibyo akurikiza yego ku munsi wakurikiye hatumwe ho umujyi wa Kigali yego uherekejwe na Rwanda Housing bivuga ngo n'inteko nshinga amategeko izi neza idashidikanya ko abigomba kubaza iyi midugudu icyagatatu nyirabihogo yavuze ati koko niba uyu mudugudu wari mu nshingano zanjye cyangwa se nabandi bose nkuko babivuze kuki umudugudu wa Vision City mu gutangira usizwa mu kubakwa kugeza ubu mu micungire kugeza ubwo utashywe n'ubugicungu nta muyobozi w'akarere urabazwa ibikorwa by'uwo mudugudu kuki wa Dubai ugomba kubabaza hano muri terimi imwe twavuga ngo iyo umwana abaye mwiza mu kinyarwanda abuwase yaba ikintaza akabuwa nyina ubu kigaragara rero rwa murango abaye umugore muri uru rubanza uriya mudugudu wapfuye nuwe none ibyo nabyo abantu barabiza ariko ibi byose tuvuga nkimwirengagiza ko umucamanza yafashe icyemezo cyo kwicara ngo atega amatwi cyane umushinjacyaha uragesha abantu itegeko ryaje nyuma yuko ibyiswe ibyaha bikorwa ariko umushinjacyaha aravuga ati nanubirega biro cyakorwa ati nanubira cyakorwa ababurana bati se niba bigikorwa kuki nabarimo kubikora none aha tutazanye hari ikindi kintu gikomeye muri urubanza sa ndaje mbanze ngire vuba vuba nawe nguha umwanya ukurikije ibyo wafashe kivuga ngo wa murango yasuye uyu mudugudu ndetse n'abayobozi batandukanye ndagira ngo noneho rero icyaje kuba niba gusura uyu mudugudu bihagije kumenya ko inzu zidakomeye ministri w'intebe yasuye uyu mudugudu we kuki atamenye ko zidakomeye ntabwo nicyo bibazaga ate abantu bose niba bireba abayobozi baciye kuri izi nyubako aministri w'intebe niwe mukuru wa guverinoma yarahaciye nawe yarahageze we kuki amaso yatabonye ko bidakomeye niba amaso ya buri muntu wese kuko ari umuyobozi agomba kumenya ko umudugudu udakomeye ndakomeje none hakaje kuba gashya umushinjacyaha aje gusobanura ububasha bwa bundi bahoze bavuga ngo nibagaragaza ububasha n'inyungu rwa murango yari afite turajya ngo twibutse abantu kwese imihigo kubidarapo ry'igihugu ryazamuka mu kindi gihugu ntabwo biri mu nyungu z'umuyobozi uwo ari we wese biri mu nyungu z'abanyarwanda twese icyo kintu cyo ngira ngo icyo ni gihaho umurongo n'icyumvikana cyane ko imihigo nyine isinywa nuko umuyobozi aba bahagarara ariko ntagariye mu biro iyo bavuze ngo arahiga imihigo yuko hazatangwa mituweli ijana ku ijana ntabwo meya w'akarere ashobora kutugurira mituweli nta nubwo yivuriza kuri mituweli ariko icyo dufasha ariko uziko ativurizaho kuko n'umuryango we ariko icyo dufasha na ziriya nzu nta n'imwe yari irimo icyo dufasha nuko twibutsa ko gutanga mituweli ari ingenzi mu ngingo cyangwa mu mpamvu cyangwa ububasha ahabwa n'itegeko umuyobozi w'akarere cumi na zirindwi na zirindwi iyo cumi na rimwe ivuga ko ashinzwe umutekano w'abantu yego n'ubuzima none niba ari ibyo ko batararega meya w'akarere uwo ari we wese kuri iyo ngingo umutekano w'abantu nuko bashobora kumva batabajura barateye agahamagara polisi bakabafata yego bavuze bati ikiri kumwe kuburanwa nta hantu gihure n'umutekano wundi nta mutekano wundi n'amazu kuko umushinjacyaha ntashobora gusobanura ububasha akarere bwa kari bufite na rwa murangwa nkamehe cyangwa bari kumwe nawe ukuntu yari butegeke ko inzu zisenywa cyane ko ibaruwa itari yamwandikiwe yamenyeshejwe nk'uko minefura yamenyeshejwe umujyi wa Kigali ukamenyeshwa n'abandi bakamenyeshwa ndagira ngo mbabwire ko igihe iyi nkundura yabaga uwayoboraga Rwanda Housing Segakiharya Sagashya injiniya Sagashya iki kibazo yari akiza ari mu mujyi wa Kigali ari umukozi cyane aza kugirwa umuyobozi wa Rwanda Housing ikibazo akomeza ajyana nacyo ikintu gitangaje nonaha harabazwa aba bantu itegeko ritegeze risobanura ko bafite ububasha noneho banangije ubwo ni itegeko ry'u Rwanda Housing rigasobanura ibyo acunga ikindi cyongeyeho aba bantu bari hano mu rubanza ntabwo umucamanza w'urubanza rwa mbere cyangwa urukiko rwa mbere rw'umwanzuro we kubera ko hano barajurira ntiyigeze agaragaza rwose ububasha bari bafite
ngo bagaragaze ngo ninde wari ufite ububasha hagati ya Rwamurango cyangwa wa karere na Rwanda Housing umucamanza wa mbere yafashe icyemezo cyo gufunga atabanje kugaragaza ufite ububasha ngo yongera tubwira ati tumaze kwitegereza neza tugasuzuma dushingiye ku nyingo z'amategeko kwa kundi urukiko rusanga ubwo bubasha ko twasanze ufitwe na Rwamurango cyangwa se na karere bwakoreshejwe burya na burya bityo biba bigize impamvu zikomeye zituma ukekwa cye aho baba bakubwira ati ububasha wari ufite n'ubwo kugeza ububasha bafite ntabwo buraboneka urubanza rurangiye none umushinjacyaha ataragaragaza ububasha sabanza usome ibyo nze mbashyirire muretse mbanze nongere ncagingemo kwirwa murango ngira impamvu ngikomeye ngo bavuga ngo ni impamvu yagaragajwe na Haruna kuri za raporo zitandukanye ya 2015 n'ya 2017 ngaho ngaba abaturage babwiraga umuyobozi wa Rwanda Housing yuko barimo guhabwa inzu zitameze neza ariko icyaje kugaragara hano nuko bavuze ngo Rwamurango yavuze ngo izo raporo nazimenyeye mu bugenza cyaha ya 2015 n'urwandiko rwandikiwe Dubai ntabwo ari raporo urwandikiwe pahuro koko yandikiye abikorino kubera ko ikibazo cy'izi raporo rero izi raporo akarere karamenyeshwaga nk'aha kantu gacumbikiye umushinga igituma mu kanya na nimbabwiye ngo ku nyungu kuzamuka kw'idarapo gutera imbere kw'igihugu ntago biri mu nyungu z'umuntu uwo ari we wese ziri mu nyungu z'abanyarwanda bavuze ngo inyungu zono cyacyaha barega Rwamurangwa gukoresha ububasha ahabwa mu nyungu ze bwite ngo byari ukugira ngo yereke umukuru w'igihugu ko yesheje imihigo sibyo niko babivuga none nge ndibaza abanyamategeko bazatubwire niba koko Rwamurango arego ubundi Rwamurango icyaha afite nuko yari meyo cyo kiramuhamwe none ntago icyo ntago icyaha cyari kuba ku karere icyaha kiri umuntu wabaye meyo ubundi cyaha ni cyane nuko ari meyo kindi cyafande kabuye umucamanza ibintu byose abimuhanagura ariko ngo asanga icyo ububasha kimuhama yumvaga se noneho tukabaza tuti ububasha bumuhamye nubuhe yabukoresheje iki umucamanza nawe asoza atagaragaje icyo yabukoresheje naho ngaho nyine aha rero na Rwamurangwa icyo nemera yari meyo nta kuntu atari buhabwe kopi y'ibyabaye bamumenyesha kwa kundi ngo bimenyesheje bimenyeshejwe hasi kubera ko inzu zubakoga mu karere arimo ikindi imvugo z'abatangabuhamya ari nabo bashingiyeho ziravuga reka mbibutse uwari enjiniya wa karere ngira ngo mu rubanza ubushize twavugaga ukuntu uyu wari enjiniya wa karere wubwe nanjye ndiwe Bizimana nanjye ndiwe umushinjacyaha ambwiye tujye uvuga ko wazaga abayobozi bakakubwira ndakurekura nanjye nabikora ahubwo icyo ndimo nibaza hakoreshejwe ya gahunda y'uko umuntu umwe yemeye ibyaha agasobanura uko byakozwe bamurekura se ntago bakubwira yuko haraho yabajije akavuga ngo muzafata ibintu byo mu bushinjacyaha kuko ibindi nabajijwe mbere ntago nahindi ntago nari nunganiwe ikintu gikomeye uyu muntu warekuwe ari we warenginiye washoboraga kumenya gukomera no kudakomera kw'inzu ubu ntabwo afunze ndagira ngo twibutse abantu ariko abanje kunyuzwa ahantu nyine urumva aho yarari hari impamvu nziza rwose zamutereka mu neza zo kuba ku buryo agomba kwemera ibyo arimo kuvuga ikindi gihari gikomeye nuko uyu muntu ushinje we yashoboraga kubona kumenya rwose kw'inzu ikomeye cyangwa idakomeye kuko n'enjiniya wa karere bitandukanye nuko minisitiri w'intebe atabimenye Rwamurangwa ntabimenye na perezida wa repubulika wamurikiye umuhigo ntabimenye n'abantu bo muri statistike bashinzwe gukosora imihigo ntibamenye ko inzu zidakomeye kugeza ubwo abandi bantu batabimenye na banki yatanze inguzanyo batuye muri uriya mudugudu nabo ntibabimenye na n'ubu ubwo ikaba igifasha ushaka kugurayo inzu iramufasha n'ubu inzu iracyagurwa iyo bemeye barabyemera ariko hari ikintu Dubai yavuze nkunze yavuze ngo abatuye muri ziriya nzu nibazimusubize abasubize amafaranga yabo wemera gusana musanirwa ati ni mwe mundekuye byaba umwanya mwiza wo kugenda nkajya gukosora umushoramari yubatse inzu idakomeye ikindi kikuye gukorwa ni nayikomeze cyangwa agasesa amasezerano nta muntu utuye muri uwo mudugudu wa miliyoni 15 ngo azemere kuko nta handi yabona iriya nzu cyokora yabona ikibanza izo rero ni impamvu nyinshi ziri hano z'ubujurire ntekereza ko umucamanza mujya agomba gusuzuma harimo itegeko ririmo gukoreshwa ryasohotse nyuma y'uko ibyitwa ibikorwa bigize icyaha byabaye ikindi kirimo ni ukugaragaza ububasha ninde wari ufite ububasha bwo gusuzuma ziriya nzu icya gatatu amazi uwari ubufite yabukoresheje ate ubundi nicyo bose bari kwibaza ibyo bintu ko ari bitatu
uyu mucamanza wa mbere wo mu rukiko rw'ibanze rwa Gasabo ikibagabaga mu gucurubanza rwe yakoze copy paste nimushaka muzambwire nimbona umwanya kuwa mbere nzabasomera nzabasomera icyemezo cye nzabasomera icyemezo cy'umucamanza nibire mu nyandiko n'ikirego cy'umushinjacyaha yakoze copy paste nk'abanditsi b'ibitabo babifinduye nk'abanditsi b'ibitabo bajye batubwira bati runaka yanditse igitabo gifite page 500 wajya gusanga asanga 499 ni copy paste cyo kora we yashyizeho introduction ze Swiss niyo yonyine yari irimo hiye bwite icyo rero nicyo ngira ngo twategereza ko kizasuzumwa ariko mu byukuri sinkubeshye ndacyakomeza kubibutsa wa mugani uyu mucamanza reka ndaguza umutwe nubwo ushobora kutemeza ngo aramufunga cyangwa ntamufunga cyangwa azamuha icyaha ntabwo azamuhamya icyaha ariko ashobora gukora nk'ibyo nabandi benshi bakora tujya tubona akavuga ati n'umuntu uyu muntu bamunzani yasamba aho kugira ngo ngweho reka genda zapfira handi ngumisheho icyariho none ngo Pilato bazanye uyu muhungu wa Mariya nabonye abanyamategeko nababurana bamwizeho ushishoze urabona uyu muhungu wa Mariya uyu wo kwa Yosefu baramumanukanye bamugejeje epfo kwa Pilato barabwa ati byaha turabimureka turabimunaga kasoma ati mu byukuri ntacyo mubonamo ariko kuko mubishaka nimwakire nabambwe shyira kaya urubanza rushobora gusoma ariko na Kayafa yaramwanze baramugarura. Urumva wa mbere Kayafa bwa mbere yaramwanze baramugarura. Barongera musubira. Ndavuga ataho kugira ngo rero ibi bintu bikomeze. Kandi ntanga umutuzo mu mujyi. Abantu bareke gukomeza kwigaragambya. Nabambwe. Ajugunye ibaruwa umuntu baramumanukana. Bavandimwe mumanutse. Dubai yateretseho imitungo ko batari batayireba. None se urinda uvuga imitungo? Nubushe nawe babwiye. Urubanza yageretseho miliyoni 6 barazirira rwose barashishoza abantu. Urubanza ni rwo rwonyine. Banze miliyari bakakira miliyoni 6 simba beshyira ivunjisha ntirirabaho. Rigaragaye mu rukiko rwo mu nkiko zidasaba. Azi wajya gutera amafaranga kurusha ububasha cyangwa wajya gutera ibikurusha ububasha. Cyangwa se baravuze bati urwibanze rwaravuze ruti kantera uri byo nshoboye. Wenda urwisumbuye rwo rwaterura miliyari. Dubai ndabiterura nzi uko miliyari kambanze nkubwire miliyari. Na za Dubai nawe akavuga ati mfite imitungo ifatika. Harimo niyo midugudu n'ibindi. Cyane. Ariko noneho kadusubire ku kindi uyu mucamanza ndimo nibaza. Batubwiye abarimo kwishingira uyu mugore wari vice mayor ntuza Nyirabihogo Jean d'Arc ngo mu bantu barimo bamwishingira ni umuntu w'inyangamugayo ngo ufite certificate iri mu bantu b'abashoramari 16 muri Repubulika y'u Rwanda 16 mu gihugu ngo bahari bonyine n'umwe muri abo sinzi niba ari n'uwa kabiri ariko ngo ari muri 16 ngo bafite icyemezo cyo kwishingira abantu kuko ari inyangamugayo kandi bafite imitungo ihagije izina ry'Imana neza ariko uzi ikintu gihari camanza araje ayitera inyuma ababwira ati jyewe ndavunjisha nyamara ivunjisha rikomeje gufata intera umugabo yahagaze mu rukingo yatwibwira ati twebwe igihumbi cy'inyamasheke kingana na miliyoni 10 z'i Kigali ivunjisha rifashe intera reka rero bavandimwe tubashimire mukomeje kubana natwe navuga ngo nuko iburanisha ryagenze urubanza rukazasomwa ku itariki 26 z'uku kwezi kwa gatandatu bizaba ari ku wa gatanu w'icyumweru gitanu isaha ya saa tanu gusa iki cyumweru gishobora kubafasha kwandika neza kugisha inama abandi banyamategeko no kubaza abakurambere hari ukuntu bibigera abantu bakiyambaza abakurambere waba wiyambaza Mariya cyangwa ryangombwa ariko haba harimo abakurambere no kureba abafite ibinobora no kwitegereza kandi abantu abacamanza bakamenya ubwenge urabona umuntu atamerebye mu kinobori cyabihe yakwisanga c'urubanza mu rukiko rw'irusizi urugo rwe ruri Kacyiru Remera agomba rebemo abanza yibaza atabagiye inyamasheke gisagara ngororero ese niho bahisaho gukorera bagiyeyo kubera ko babagize abaperezida b'inkiko cyangwa ntabwo umucama urebe mu kinobore njye nkugiriye inama umuntu uyu niba yapfuye wifata icyemezo cyo gupfana nawe reka twizere ubushishozi kandi nk'uko ubutabera bukwiye kuri bose umucamanza azasoma amategeko ikintu kiza gishobora kuzava muri urubanza akantu keza kwa Dubai banazemo ngo twizere ko ubutabera kuko butangwa mu izina rya rubanda kuko rubanda ruri hari rufite ikibazo nicyo mugamije ko cyakemuka mu gihe Dubai afunze ziriya nzu ntizasanwa ziriya nzu ntizaguranwa nta kindi cyakorwaho usibye ko Dubai afite n'indi mishinga itandukanye yakoraga hari abakozi bahakoraga kwa murango afite umuryango yaratunze afite ikigo yarayoboye Christian uko vice mayor economique afite ibyo yakoraga mu iterambere ry'igihugu urebye muri rusange aba bantu bahuriyeho n'impamvu nyinshi zishobora gutuma rubanda rwinshi rwifuza ko babona ubutabera bukwiye kandi baburana bari hanze bugushishoje ariko ihame nuko umuntu aburana adafunze nubwo irenga yobora ryacu hano rimaze gusumba ihame
ukurikije imibare dufite muri gereza mu byukuri habanga rihari turabashimira mugira ibihe byiza ndiscovia mutese na mugenzi wanjye mutungire murakoze kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kabirwa gana scovia fashion house muri scovia fashion house urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri scovia fashion house tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye scovia fashion house dukorera mu mugirwa hagati mu nyubako ya Miki winjirira ahakorera Rwanda Revenue Authority ugakomeza muri corridor imbere dukorera ku muryango numero GB17B uhasanga icyapa cyanditseho Scovia Fashion aho ngaho injiramo wihahira imyambaro myiza ku bindi bisobanuro duhamagara kuri 0786 635 77 00 Scovia Fashion House style with us